filime yitwa Titanic yakinnyemo Jacques na Rosa nimwe muri filime byamaze kwemezwa yuko ari ibihe byose umuntu wese ukunda filime z'urukundo biragoye cyane yuko yabatazi no filime ni filime benshi bemeze yuko yagarira izindi zose z'urukundo kuko n'umuntu wese wa filime biragoye yuko yabatayizi Leonardo DiCaprio ukina rumwe mu bakinnyi b'imena bayo yavuze yuko nyuma yuko ino filime isohotse yahise bagirwa icyo ari cyo maze ubuzima bwe bwose bugahita buhinduka nk'inzozi zitigeze zishira kuvubwa ino filime yasohokaga Very difficult this the whole press tour thing I mean just talking over and over again about the movie which you're very passionate about DiCaprio w'imyaka 48 kugeza ubu waruzi yuko atarashaka umugore ndetse ataranabyara ikirenze kuri ibyo akaba atanumva impamvu agomba kubikora Ibyo ngibyo biterwa n'iki mu buzima bw'uno mugabo nabahi bakobwa yakundanye nabo muri abasi abarimo bakinanye Titanic ariwe Kate Winslet wakinnye yitwa Rosa ubuzima bw'uno muhanzi bundi wamenya bwo ku ruhande n'ubuhe ikaze mu kiganiro amateka yabo cyanone ikiganiro kigiye kugarwa ku mateka ya Leonardo DiCaprio aho nk'ibisanzwe ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine Leonardo Helm DiCaprio yavutse mu mwaka w'1974 yavukiye mu mujyi wa California angana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavutse ari umwana w'ikinege afite inkomoko mu bihugu bigera kuri bine impamvu nuko se umubyara avuka mu Butaliyani nyina akavuka mu Budage ibisekuru bye nabyo ni Burusiya Budage ndetse na Ukraine se wa DiCaprio yitwa George Paul DiCaprio aho nari umusaza uzwiho cyane umwuga wo kwandika ibitabo birimo inkuru zisekeje kandi aracyari muzima uyu mubyeyi akana umwe mu bafashije gukuza filime impano ya DiCaprio cyane cyane akaba yaranamubaye hafi cyane mu bwana bwe ababyeyi ba DiCaprio bari barahuriye Los Angeles muri California aho se yararangije kaminuza maze barakundana nyuma baza no kumubyara kugira ngo ababyeyi ba DiCaprio bamwite Leonardo DiCaprio byatewe n'uko nyina ubwo yaramutwite bwa mbere n'umwana ubwo yateraga imigera ari mu nda nyina yari mare ifoto ya Leonardo da Vinci icyo gihe akaba yari mu nzu ndangamurage mu Butaliyani nyina yahise avuga yuko umwana atwite nawe umuhungu azamwitira uno muhanga wabayeho mu mateka kubera ino foto yarebaga maze bigahurirana n'uko umwana wari bwo bwa mbere yari akiniye mu nda ye inkuru y'umubano wa se wa DiCaprio ndetse na nyina ntabwo yaje kuba nziza ibyo byatewe n'uko abantu baje gutandukana ubwo yari agifite umwaka umwe gusa w'amavuko byatewe n'uko se yabengutse umukobwa ari baturanye maze arangije atanyina w'uno muhanzi ajya kwibanira n'uno mukobwa nubwo ariko bintu byari bimeze gutya ababyeyi ba DiCaprio bagerageje kubaha umwana wabo kuko bose baramukundaga kandi bagerageje kuhaba kubwe ntabwo bashakaga yuko yagira ibibazo mu mikurire y'ibyo gukura cyane cyane atabona ababyeyi be ababyeyi ba DiCaprio kandi bahisemo gutura mu gace kamwe bose kugira ngo bazajye babasha kubona umwana wabo nubwo ku giti cyayo ibyo kubana ndetse no gukundana byari bitagishoboka na gato ibyo rero bikaba byaratumye DiCaprio wakura akunda ababyeyi be bose kuko nubwo hagati yabo batabashije kubana ariko we babashije kumuha ibikwiriye nk'ababyeyi be DiCaprio amaze gukura nyina yaje kuva muri kano gace maze ajya gutura hitwa Los Feliz maze hano atangira kubarira umwana ariko kandi na se wa DiCaprio yagerageje uko ashoboye abanga bakagerageza kuba hafi aba babyeyi nubwo bageragezaga kwita ku mwana wabo ariko mu by'ukuri bari mu buzima bwa gikene urugero nkanga mu gace DiCaprio yakuriyemo na gace kari karimo uburayi bukabije ndetse n'ubugizi bwa nabi cyane kubera kwigumura ndetse n'abaturage batari bafite ubushobozi cyangwa se amikora ahagije ibyo rero byanatumye DiCaprio ubwo yarakirangiza amashuri abanza ajya kwiga amashuri yisumbuye mu ishuri rya leta ryitwa John Marshall High School ariko rino yaje kurivamo imburagihe kuko yabonaga yuko ryamutesha umwanya kandi ntirizana mu bumenyi yifuza DiCaprio yahise akura yanga amashuri ya leta cyane yahisemo rero kwiga muri bwa buryo bwa General Equivalent Education hamwe abantu bacikirije amashuri bagenda biga gahoro gahoro maze bagahabwa ibizamini bitewe n'umwanya bafite kugeza igihe bazarangiriza maze nyuma bagahabwa impamyabumenyi DiCaprio nawe akaba ari ukunga uko yize kugeza abashije kurangiza mu bwana bwa DiCaprio yakuze avuga yuko ashaka kwibera ba bantu babandi bakora ubushakashatsi ku binyabuzima biba mu mazi yavugaga yuko adakoze bino ashobora kuzakurikira inzozi zo kuzaba umukinnyi wa filime ibyo nabyo
yabitewe nuko kuva akiri umwana muto cyane yakundaga kwigana abantu ibyo ngibyo yabikoraga inshuti ze zarabikundaga kandi zigaseka cyane aha kandi yanakundaga kureba filime cyane yarangiza kwigana imwe mu bintu abakinnyi bo muri filime bakora ku nshuro ya mbere ubwo DiCaprio yagaragaraga imbere y'abantu yarafite imyaka mishya cyane nyina yari yamujyanye mu iserukiramuco hari harimo abaririmbyi batandukanye maze rero haza kujyaho umuririmbyi atangiye kuririmba DiCaprio yishima cyane arabyina maze uwaririmbaga yishimira n'umwana yarabonye yakunze ibihangano bye yaramuvuze maze bituma abantu benshi bari hano bamuhanga amaso iyo festival yarangiye inkuru ya mbere yo kubara ari Leonardo DiCaprio wari ukiri muto cyane ababyeyi be batangiye kubona yuko umwana wabo ashobora kuba afite umuhamagaro ariko kandi nibasobanukirwa uwo ari wo gusa abantu babyeyi bahise bihintego yo kumufasha aho byari kuba bikenewe hose iki gihe DiCaprio yagaragaye bwa mbere kuri televiziyo muri filime y'uruhererekane y'abana yitwa Lumpa Room ariko kandi nyuma baje kumuhagarika muri no filime kubera ko yari afite imyitwarire yo kurogoya ndetse no kumangamira abandi bana bakinanaga nyamara impano ye hano abayibona bari bamaze kuyibona DiCaprio amaze kugera ku myaka 14 yatangiye kuzajya agaragara muri video zitandukanye zo kwamamaza Leonardo DiCaprio izo yahereyeho nizo kwamamaza uruganda rwitwa Matchbox rukora ibipupe n'imodoka z'ibikinisho by'abana was also interrupted when he said Luke could find a better home than the Seavers uyu DiCaprio kubera ukuntu yitwaye neza mu kwamamaza yaje kubona kandi kazi ko kwamamaza uruganda rwitwa Kraft Singles rutunganya ibiribwa n'ibinyobwa bikomoka ku mata birimo nka fromage yawurute ndetse n'ibindi unarwo rwamuhaye kazi ko kwamamaza maze ibicuruzwa byarwo birakundwa urundi ruganda rucuruza chocolate rwitwa Babo Yam narwo rwamuhaye akazi ko kwamamaza ntabwo ari zino nganda gusa ahubwo ni henshi yagiye abona kano kazi ko kwamamaza agaragara mu mapubulisite ku mateleviziyo atandukanye nyuma yaho DiCaprio yaje kongera kubona amahirwe yo gukina muri filime y'uruhererekane yitwa The New Lassie ivuga ku mibandire mu miryango ino filime ntabwo yayitinzemo kuko yagaragaye muri episode ebyiri zonyine nuko roreye yaje kurangira DiCaprio yakomeje kwitabira amajonjoro atandukanye yabashakaga abakinnyi ba filime byibura bamubona yagerageje inshuro nyinshi kuba yatoranywa mu bakinnyi ba filime ariko kandi nubwo yari afite impano n'icyizere kinini ntabwo bigeze bikunda yagerageje inshuro zirenga ijana bose banga kumufata byageze aho acika intege ndetse namara igihe kirekire yarabuze akazi mu gukina filime yatangiye kwiheba kuko yagerageje kenshi bikanga amahirwe akayabura yatangiye kumva yuko gukina filime hari bishobora kuba atari n'impano ye cyangwa se akaba bifitemo umuvumo atazi gusa inshuti ze zakomeje kumuba hafi n'abantu batandukanye bakomeza kumubwira yuko ashobora kuba umukinnyi wa filime ukomeye ariko kandi akomeza kwibaza impamvu mu majonjo y'abakinnyi ba filime batajya bamutoranya muri kuno kwiheba umuntu wamwongereraga intege n'isi umubyara mu mwaka w'1999 DiCaprio yaje kugira amahirwe maze atoranywa muri filime y'uruhererekane yari ikunzwe byari nko ku nshuro y'ijana na gatanu agerageza icyo gihe ikaba yari filime yacaga kuri televiziyo aho yakinnye nk'umusore w'ingimbi wabaswe n'ibiyobyabwenge ino filime yaramufashije cyane kuko yigaragayemo inshuro nyinshi maze bimufasha kubona abafana benshi uburambe ndetse ino filime inamuhuza n'abashoramari batandukanye bo mu ruganda rwa filime DiCaprio urugendo rwe mu bakinnyi ba filime rwari rutangiye n'icyizere gitangiye kwiyongera mu mwaka w'1989 uno mukinnyi yahawe amahirwe yo gukina muri filime y'urwenya yarimo umugabo wari ufite ubuzima bumugoye cyane bwo kubona umwanya uhagije wo gukora akazi kamubeshaho n'abana be ndetse no kwita ku bana be batatu bari bafite imyitwarire igoye cyane nyuma yaje kumenya yuko umugore watwite inda y'umwana wa kane none uyihungabana ryi kuba inshuro nyinshi ni filime y'urwenya ariko kandi irimo inyigisho zikomeye Mom, you can leave too. I'm leaving. You don't have to stay here for this shit. Leonardo DiCaprio kubona amahirwe yo gukina muri no filime byanamuhaye andi mahirwe yo kwaguka mu ruhando rwa filime maze nyuma aza gushyirwa mu rutonde rw'abana 12 bafite impano idasanzwe mu gukina filime muri Amerika Funhouse n'indi filime DiCaprio yagaragayemo aho yakinnye akiri muto mu myaka ino filime yarakunzwe cyane cyane ikundwa n'abana DiCaprio yarakomeje ariko noneho akataje maze ajya muri filime zitandukanye kandi nyinshi mu mwaka w'1993 DiCaprio yatoranyijwe mu bakinnyi ba filime yitwa What's Eating Gilbert Grape iyi ikaba ari filime yarimo ibihangange muri sinema nka Johnny Depp, Darren Cates, Juliette Lewis n'abandi
gukinana na bintu bihangange muri sinema nkuko byumvikana kiri muto cyane. Ibi ngibi byazamuye izina rye ku rwego rwo hejuru, kandi impano ya DiCaprio nta muntu n'umwe wigeze uyishidikanyaho namba. They want to label you as quickly as possible. But in the face of unprecedented fame, mu mwaka w'1992 uno mukinnyi wa filime yatangiye kwandika amateka mu majonjoro y'abana 400 yaratanye nabo. Aba bakaba baragombaga kuva mu muzakina rori y'umwana w'ikihebe uri warananiye ababyeyi yikorera ibyo ashatse byose bimujemo kubera ubwigomeke yatewe no kugira se utazi kubahiriza uburenganzira bw'umwana. Kuri uyu mwanya umwe mu bari bashinzwe kano kazi ko gutoranya umukinnyi babona wakina neza muri Norore yitwaga Robert De Niro. Uyu yari umusaza w'imyaka 80 wubatse izina mu ruhando rwa filime ku rwego rw'isi. Mu busesenguzi bw'abonye yuko DiCaprio ari uhiga abandi bana bose bakoranye ibizamini bya filime, byahaye amahirwe adasanzwe n'umukinnyi wa filime, cyane ko no mu buzima busanzwe uko yitwaraga nawe byari bitandukaniye cyane n'Inorore bari bamuhaye. Kuri DiCaprio byari ukwesa umuhigo kuko yari amaze igihe kinini agerageza amahirwe meza yo gukina filime, ariko kandi byaranze. Muribuka yuko no mu gutangira yari yarakoze ibizamini by'amajonjoro y'abakinnyi ba filime birenga 100, ariko hose ntabashe gutambuka. Uyu yaje kwesa umuhigo maze asohoka ari umwe mu bantu 400 bari bahanganye abari gutsinda. Leonardo DiCaprio mu kazi ke ikibazo yaje kugira cya mbere kiruta ibindi nuko yari afite amagambo menshi mu gihe cy'akazi, ukabona ashishikajwe no gutera urwenya abagenzi be bakorana aho kwitoza ndetse no gukina. Ibyo byatumye hari amabwiriza mu mikinire atubahiriza uko bikwiriye mu minsi ya mbere. Kino gihe kandi byaniyongeraga yuko yari yatangiye kwamamara kiri muto cyane, kuko nk'ahano yari afite imyaka 18 gusa. Kugera mu myaka y'ubugimbi watangiye kwamamara unasanzwe ifitemo akantu k'iyo kamere yo kuvuga cyane, birumvikana ko bitari ibintu byoroshye kuri uno mwana. Wari ushinzwe kumuyobora mu mikinire witwa Michael Carton Jones yaje kwicaza hasi DiCaprio maze amusaba kugabanya amarira akemera guca bugufi no kumvira. Yamubwiye yuko ari byo byonyine bishobora kumufasha ko na ubundi ibindi byose byaba ari ukumusenya mu gihe atabishyizemo umutima. Ino filime DiCaprio mu kwishyira mu byaramufashije cyane, kuko ariyo ya mbere yamuhaye abafana benshi kurenza izindi yari yaragiye agaragaramo mbere. Indi filime DiCaprio yakinnye ikamumenyekanisha nyuma ni iyitwa The Basketball Diaries, aho yakinaga nk'umwana watwaye umukino wa basikete, ariko nanone akaba yarabazwe n'ibiyobyabwenge. Ntabwo ari izi gusa, hari n'izindi nyinshi yakinnye muri kino gihe zirimo nk'iyitwa Critters 3, aho ni mu bwoko bwa za filime ziteye ubwoba. DiCaprio yanagaragaye muri filime yitwa Total Eclipse ndetse n'izindi zitandukanye. Mu mwaka w'1997 uyu mwaka ni umwaka DiCaprio ubwe yita umwaka w'impinduramatwara mu buzima bwe. Impamvu ni uko uno mwaka aribwo filime ya Titanic yasohotse. Mbere y'uko isohoka uno mukinnyi wa filime impano ye yarivugiraga, ntabwo byanasabye yuko ajya muri casting, ahubwo umugabo witwa James Cameron akaba umugabo wahawe ibihembo byinshi kubera ubuhanga budasanzwe yagaragaje mu ruganda rwa filime, ndetse akana umwe mu bakoze filime zagiye zikundwa cyane ku isi. Uyu nguyu yahamagaye DiCaprio yamusabye yuko yazakina muri filime yitwa Titanic yari igiye gusohoka. Kino gihe James Cameron abwira DiCaprio kuzakina muri ino filime. DiCaprio yari afite imyaka 23 y'amavuko. Kino gihe kandi ntabwo yumvaga ashaka gukina muri ino filime, agaragara nk'umwana w'umukene wakundanye n'umukobwa uva mu muryango ukize. Yaragiye kino gitekereza kibwira se na nyina, bamubwira yuko ahubwo aramutse adakinnye muri ino filime yazabyicuza cyane. Ino filime yari yashowe imaka yabo, kandi abantu benshi bari bafite amatsiko yo kubona Titanic, kuko aribwo bwa mbere bari bagiye kubona byibura filime irimo inkuru y'urukundo igaruka kuri ino mpanuka yari yaranditse amateka akomeye cyane ku isi. Birashoboka yuko kubanza kwanga gukina muri ino filime ari uko DiCaprio yari amaze kwiyumva, kuko yaratangiye kuba umustar ukunzwe kandi ugezweho cyane mu myaka ye. Ino filime yagombaga gukinirwa mu bwato kugeza irangiye. Ntabwo DiCaprio yumvaga yuko ari filime yakundwa kandi ikamamara, yumvaga ari igifilime agiye gukina kikangwa ndetse nagire n'umuntu ugiha agaciro. Gusa yapfuye kugerageza kubyemera. Yafashe umwanzuro nyuma yo kubitekerezaho igihe kinini cyane, maze ahamagara James Cameron amubwira yuko yemeye igitekerezo cye cyo kuzakina muri filime ya Titanic. Ino filime yaje gukinwa iratunganywa maze irarangira. Nyuma yo kugera hanze y'ubwayo yaricuruje, kuko ntabwo byasabye kuyamamaza. Nta muntu n'umwe wayirebaga ngo narangiza ni inshingano zo kuyamamaza ngo ayibwire mugenzi we. Ino filime yaragiye iramamara, isi yose irayimenya.
niyo filime y'urukundo yaciye agahigo bazirebwa n'umubare munini cyane ushoboka w'abatuye isi. Buno bwamari bw'ino filime bukaba bwarayinjije arenga miliyari ebyiri. Niyo filime ya mbere mu mateka yinjije amafaranga angana gutya, ariko kandi n'izo uyu mugabo zose zirimo nka Avatar, izi ngizi nazo zagiye zinjiza. DiCaprio ubuzima bwahise buhinduka burundu biturutse kuri ino filime ya Titanic, filime yagiye gukina atabyifuza. Abakobwa bakibyiruka batangiye kumukunda maze ahinduka nk'ikigirwamana basengaga. Ino filime nayo yayiherewe ibihembo bitandukanye hamwe na mugenzi we bakinanye yitwa Rosa mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Uyu mukinnyi wa za filime yarakize ati, "It's an entire generation of filmmakers and actors, and I've gotten the gift four times now that I'm really thankful." Kuva nakina filime ya Titanic ntabwo nigeze nongera kuba njyewe wanyawe, nahise mbona undi muntu higeze ntekereza ko ndiwe. Titanic yatumye mpinduka undi muntu ku isi, ntekereza ko nazongera kugera mbona ubwambari nk'ubwo nahawe na Titanic. Ati, "Nzagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo nkore amateka nk'aya Titanic, ariko ntabwo nzi niba byakunda." Kuva kino gihe DiCaprio imiryango mu nganda za filime yahise ifunguka, maze abona inshuti atigeze atekereza yuko yagira. Yatembereye amahanga abona amafaranga menshi, ubuzima bwe muri rusange buhinduka gutyo. Uyu yaje kwinjira mu bijyanye no gutunganya filime nyuma yo kuzikinamo, ndetse mu mwaka w'2014 yabaye umwe mu bateguye filime yitwa Virunga yakiniwe mu mashyamba yo muri Congo. Ni filime ijyanye no kurwanya inyangirika ry'ibidukikije birimo amashyamba ndetse n'inyamaswa zo mu mashyamba. Ino filime ikirangira nayo yahawe igihembo cya filime mbarankuru ziteguwe mu buryo bujyanye n'ibipimo mpuzamahanga by'ubuziranenge. Nibiki wamenya ku buzima bw'urukundo butangaje bw'uno mukinnyi wa za filime? DiCaprio yakunze kuvugwaho kuba mu rukundo n'abakobwa ari hagati y'imyaka 20 ndetse na 25. Abantu benshi bakunda kumusereza yuko adakunda gukundana n'abakobwa ari hejuru y'imyaka 25. Abantu bamwe baramugaye bavuga yuko ibi ngibi bidakwiriye, ariko kandi ntabwo bimubuza kubikora. Hari n'inkuru zagiye ziva abantu benshi kugeza kuri uyu munsi batarabasha kumenya niba koko ariko DiCaprio atekereza cyangwa se niba ari uruhurirane agakundana n'umukobwa imyaka nk'itanu, umukobwa yagira imyaka 25 bagahita batandukana. Ugasanga abakobwa bakundanye imyaka itatu, abangaba babaga barahuye bafite imyaka 22, ubwo kuri 25 bagahita batandukana. Ugasanga ari nk'umwe bakundanye umwaka umwe gusa, ugasanga uwo yari afite imyaka 24 ariko kandi kuri 25 byahise birangira. Muri Amerika basanga bamuciriye umugani yuko adashobora na busa kuko iteza urengeje imyaka 25, nubwo nyamara afite imyaka hafi 50. DiCaprio ariko we akaba akunze kuvuga yuko ari ibintu bihurirana ko rwose adashobora gukundana n'umuntu agendeye ku mwaka. Mu bucukumbuzi bwakozwe n'igitangazamakuru The Sun rero bwerekanye ko DiCaprio yakundanye n'abakobwa batandukanye. Muri aba harimo uwitwa Bridget Hall, Naomi Campbell, aho bantu bose bagiye bakundana ariko kandi nyuma bagatandukana. Leonardo DiCaprio kandi kuva mu mwaka 2005 kugeza mu mwaka 2011 yakundanye n'umunyamideli akaba umunyamakuru w'umukinnyi wa za filime ndetse n'umucuruzi uturuka mu gihugu cya Israel. Uno munya-Israel bakimara gukundana abantu benshi bari bazi yuko bazabana kuko bakundanye imyaka 6 yose, gusa ariko baje gutandukana. Kugeza uyu munsi DiCaprio arimo aravugwa mu rukundo n'umunyamideli witwa Gigi Hadid, umwe mu bakobwa bafatwa nk'abeza muri Amerika. Uyu akaba yanahoze mu mubano na Zayn waririmbye muri One Direction, ndetse Zayn na Gigi Hadid bakaba bafite umwana w'umukobwa. Leonardo DiCaprio w'imyaka 48 y'amavuko nta mwana aragira, nta n'umugore arashakana nawe, ndetse yewe nta n'umukobwa arabisaba. Iyo abanyamakuru bamubajije igihe azashakira akunze kuvuga yuko atapfa kumenya igihe cyabyo. Ati, "Niba ubwo bizaba bibaye bitekerezwa yuko nta gitekerezo cyo gushaka no kubyara DiCaprio afite, cyane ko ari n'amakuru yatanzwe n'ikinyamakuru cyitwa The Moi gikunze kwandika inkuru zicukumbuye ariko kandi zidakunze kuvugwaho rumwe. Abo bantu bavuze ko inshuti za DiCaprio za hafi zavuze yuko ingwe atazigera ashaka cyangwa se ngo abyare. Ngo yigeze kubwira inshuti ze ati, "Ibaze nzanye nk'umwana ku isi atabishaka, ibaze umwana wanjye atankunze, ate se ubundi ubwo umwana naba muzana ku isi kumara iki? Mu gihe ku isi hari abandi bana benshi, ndamutse nshaka guha urukundo nagenda nkaruha." Ibyo bikaba ari ibintu DiCaprio ahuje n'ibindi byamari bitandukanye. Tukiri kuri bino bijyanye n'ubuzima bw'urukundo bw'uno mukinnyi wa za filime, abantu benshi barebye filime ya Titanic bakunze kwibaza ikibazo kigira kiti, DiCaprio yaba yarakundanye na Rosa ariwe Kate Winslet bakinanye muri no filime?
bano ntabwo bigeze bakundana nubwo bakinanye filime y'urukundo ahubwo nubwo byakomeje kuvuga yuko bashobora kuba barayishe inkuru y'urukundo rwabo nyamara ntabwo ari gutyo byagenze ahubwo babaye inshuti magara zikomeye kugeza ubwo ndetse Kate Winslet yakoraga ubukwe ari DiCaprio wamuzaniye umugabo yuko akunda umubyeyi w'umugabo ari ushyira umugeni uwo bagiye kubana n'ibindi bibazo byose Kate Winslet yagiye agira bijyanye n'urushako ndetse no kubyara DiCaprio byose yamubaye hafi n'ubwo mu bantu bakunze kuvuganira inyamaswa zirimo ziragenda zishira ku isi akaba ari umwe kandi mu bagiye ba mu maclub atandukanye ajyanye n'iyangirika ry'ikirere avuga yuko abantu nibadafata imyanzuro ya hafi kandi ikomeye ubwabyo bizirangiriza isi yacu DiCaprio yakunze kugaragara mu bikorwa bitandukanye by'ubugiraneza aho yakomeje gufatanya n'imiryango bya hafi itandukanye irimo nka World Wildlife Fund na International Fund for Animal aho ino yose ihurira ku kubungabunga ibidukikije uyu kandi yanahuye na Papa Francis anatera inkunga umushinga wo kubungabunga ibidukikije iyo byari mu mwaka wa 2016 uyu kandi yagiye mu gihugu cya Indonesia kivugwaho kuba aricyo cyangiza ikirere kurenza ibindi bihugu maze afatanya n'abandi gutera ibiti byinshi umuryango we kandi watanze inkunga mu kubungabunga amashyamba yaho DiCaprio akunda gukora ibikorwa bitandukanye byo gufasha abababaye anavuga yuko aricyo kintu kimushimisha kandi gituma yumva anyuzwe mu buzima kubijyanye na politiki avuga yuko gutora ari ikintu gikwiriye kandi ko buri muntu wese utoye abagize umwanzuro mu guhitamo hazaza h'igihugu avuga yuko gutora ari igikorwa abantu batagomba guhubukira na gato ko ahubwo ari ikintu bagomba guha agaciro mu bindi wamenya kuno mukino wa za filime ntabwo yemera Imana mu biganiro bye byinshi yagiye agaragaza uburyo adashobora kubona uburyo Imana ibaho gusa kuri ubu iyo abanyamakuru bayimubajije ibingibi basigaye bigendera kuri ntabwo gikunda kubivuga yabonye yuko bishobora kuba byamuteranya n'abantu benshi ibyo nabyo akabihuje n'ibindi byamari byinshi bitandukanye DiCaprio kandi yigeze gukubitwa ndetse akomerezwa n'umukobwa wafashe icupa karimena yarangiza agahita rimukatisha mu maso byaje kuba ngombwa yuko DiCaprio ajyanwa mu bitaro ndetse aranadodwa kuko yari yaciwe ibisebe bikomeye uno mukobwa amukoze bino baje kubaza DiCaprio icyo bamukorera maze n'umukinnyi wa za filime abwira abo ngabo kumukorera ibyo bifuza baje kumurekura nyuma y'amezi atandatu maze n'umukobwa bisa nkaho yaburiwe irengero kuko nta kiganiro yigeze atanga wasobanura impamvu yaba yarabimuteye n'imbuga nkoranyambaga uyu mukobwa zose ntazo yigeze agaragaraho Leonardo DiCaprio ugaragaye muri filime zitandukanye kandi zagiye zikundwa zirimo izo twakubwiye uyu nguyu yahawe ibihembo byinshi bijyana n'ibikorwa byagiye bimuranga yahawe ibya Academy bya MTV ibihembo bya BAFTA The Revenant ibya Golden Globe ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye kugeza uyu munsi kandi nk'uko wabyumvisha DiCaprio ni umwe mu bafite amafaranga menshi muri Hollywood aho ndetse n'umutungo we kugeza uyu munsi ukaba akaba miliyoni 400 z'amadolari wakoze cyane gufata n'umwanya wose warangiza ukabana natwe muri kino kiganiro amateka yabo ikiganiro cyagarukaga kuri Leonardo DiCaprio aho tukiri kumwe no mu bindi biganiro amateka yabo bizakomeza kugenda bigaruka no ku bandi bantu bazwi b'ibyamamare wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine